Ndabina bintu ntabwo nabivamo. Bebe. Amasaha 2 bebe. Abiri se ni menshi. Genda umuntu bebe urabizi ndakukunda. Ndakwinginze ntacyo nakwima nako ntagize narakwihanganye. Bebe ndabizi ko uri umuntu nandi umuntu pe sibyo ariko ihangana gato sibyo gato konyene. Amasaha 2 basi n'iminota 10. Ntabwo nsubirayo mana yanjye. Bebe mbabarira please. Narushe narambiwe mbabarira ntabwo nazana. None se basi nabishobora. Abizi ntacyo nakwimye naragukunze ndagukundana n'ubu urabizi nta kintu nakwimye ariko yanga menye ko ndi umuntu. Sho. Iminota 10 ntabwo nzongera kuyirenza ntabwo nasubirayo bikirwa wongera no kunyinjira. Basi reka nkwereke sibyo rimwe ryonyine gatoya basi ndangiza sibyo. Ntabwo mbishaka njyewe nabishye narambiwe ndanabirambiwe bino bintu inshuro zose duhe amasaha 2. Bebe wanyumvisha nyumva basi sibyo nyumva nanjye ndi umuntu nanjye ntabwo ndi gikokoreka. Ntabwo mbishaka rekera. None se ubwo basi turabikemura gute basi mbwira umwanzuro w'iki kibazo. Bebe njye ndi muzima. Nta kibazo na kimwe mfite. Ntabwo ari umuntu muzima ubikora. Bebe nta kibazo na kimwe mfite nuko kumana basi mbabarira gato gato konyene. Ntabwo nyibikeneye niyo musi wanyu uswa warunyisha. None se basi ntabwo nkunda basi. Ndagukunda. None se okay nimba nkunda basi reka basi tubikore rimwe ari nabwo bwa nyuma basi sibyo. Ntabwo ntabisubiranye. Reka basi Bebe reka tubikore mu bwa nyuma basi ntabwo bizongera sibyo. Ndi kumva no ntazo kumeze. Wanyumvise? Oya mbabarira. Ntabwo bizongera basi nuko kumana ndanakurahiriye ntabwo bizongera. Ihangane basi ushaka ukuntu niba biri bigende bite kugira ngo urangize ntabwo mbiza ariko mbabarire ngiye ubu ndetse ngaho basi ngwino bifashemo basi ngwino bifashe. Fashe iki? None se ndarangiza gute ngwino bifashemo basi. Ihangane ugende ubikemura uko ushaka ntabwo ndabizi ndagukunda. Ntabwo bino bintu kubikora nabigukorera ariko jye umenye kuri kubikora n'umuntu. Basi mbabarira. Amasaha mbabarira basi. Mbabarira rimwe basi. Oya. Basi please nyumva ariko ntabwo ngende gusubira mu cyumba. Ntabwo gusubira. Sinzi ko ikibazo cyawe kizakemuka niba uzajya kwa muganga ushaka urwara. Bebe nyumva. Ngiye nakwemera. Nyumva basi. Kwa muganga. Reka mva mubwire nyumva gato konyene ntabwo bizongera kandi ndakurahiriye sibyo. Please tugende. Baby mbabarira ntabwo mbishaka. Ikibazo cyawe uzagikemura. Nta n'undi mukobwa wabyihangana amasaha 2. Ariko amasaha 2 uri kwiyumva. Wowe nyine uba uri gukora wumva ari ibintu bibiri aho ariko uri kumwe n'umuntu. Baby ntabwo mbabarira kabisa. Ntabwo nshobora. Nuzicere wanjye kubiziko ngukunda sibyo kandi cyane. Iki kibazo basi tugikemure mu buhe buryo? Gute se? Shate sireba nyine igihe twahereye nakubwiraga ku bibazo byanjye bisanzwe byose musanzwe ariko hari ikintu kwamagura kandi kiseriye. Ni igiki? Yabize mfite boyfriend. Ndamukunda Uramutse ndamukunda ariko arangora mu buzima aramvuna bikomeye. Ndashaka ikintu nshaka gupropoza. Uramutse akora iyo turi muri sex. Uramujama umfara akora ku buryo ahandi mvuga ati ndapfuye n'amahera nanjye. Ni ukuri wiseka sheri ndababaye. Usko akora amasaha 2. Ni farashi se? Yego mana yanjye. Umva usko n'amasaha 3 mbona ashaka kuyarenza. Yego gitari. Namubwiye ngiye ujye umenya ko ndi umuntu ntabwo ibyo bintu mbimenyereye. Amasaha 3 hejuru y'umuntu. Kubaba. Ndashaka gupropoza ibintu mbaye n'amakanya. Inshuti yanjye nizeye. Yabizi kuva kera twariganye ubuzima bwanjye bwose urabuzi. Njya gukunda n'uriya muhungu nawe nabikubwiye. Ndashaka ko basi ufasha ukajya uhura nawe basi mugakora sex njye nararambiwe. Iki urumva ibyo bintu nabikora? Ndabizi ufite boyfriend ariko mbabare ufashe nk'umuntu w'inshuti yanjye bizi twarakuranye imana ntuhatire ko ukambwira ibyo bintu ntabwo nabikora sinjye. Mani mbabarira niba uzi kuri inshuti yanjye
ukaba uzi ko nkunda uzi ko wibuka umubano wanjye nawe none bifasha aho ndi nizeye nta n'undi nabi gusa nta kindi kintu kiraba kibahuje muzamuhura mukore sexy nta kindi kintu hanyuma ngiye n'ubundi still turaba tugikundana wowe mujye muhura gutyo gusa nicyo kintu nshaka kuvuga ntabwo bizaba inshuro nyinshi bishobora kuba rimwe cyangwa kabiri bigaragara ibyo sinabibasha umuntu umara amasaha angahe na boyfriend wanjye ibyo ntabwo nabimukorera urumva basi mbabarira ujye gushaka indangamirwa hariya hirya barahari benshi rero se unaje kureba kuko nyemeye ko zihari urabizi mani ntabwo boyfriend wanjye ntabwo impamvu namuhitiyemo wowe niwe mukobwa mbona wamunyura mu bantu tuziranye izo ndangamirwa nazo yakwemera nubwo ikibazo afite gikomeye ari ikibazo gikwiriye izo ndangamirwa pe nta n'ubwo uzajya kwibuza basi n'ubukwawe mbabarira ikintu cyose biri busabe kugira ngo unyemerere ikintu nagikora ndakwinginze pe ntabwo nabishobora ntabwo nabikora basi nzajya nkwicira nari ibihumbi ijana basi ukwezi ariko umfashe kuko icyo kibazo kigomba kurangira njye nta kintu namarira nababwiye mbabarira tubigenze gutya basi ariko dukomeze njye nawe turi kure ndabigufashamo ndabikora pe ku bwako twareranywe urumva mu cyaro twarakuranye ndabigukorera ku bwawe ndi bubikore urabukoze kabisa kuko mani ntabwo nanjye mahitamo mfite boyfriend wanjye nawe abimenye se ntabwo nzatuma biba kandi ibyo ntabwo bigiye kuba akamenyero kuko ntabwo uri girlfriend we nawe namubwiye ko umuntu ushaka kumuhoza nawe afite boyfriend we ntabwo bizaba akamenyero aba bintu ntacyo ntashobora kurwara so ntacyo reka tugende byibuze kuba unyumvishe bizarangisha kandi ni ukuri urakoze Injira. ntacyo twari ntabwo kumurebe neza ntabwo kumurebe neza ndabizi ko bwishimye fresh nagira ikibazo cyanjye kimwe
Sheri wanjye kubera iki usigaye umeze uko byagenze bitari meze gute bose wowe ufite iki kibazo njye niwe naguje ntabwo nakubwiye ngo mujye muca inyuma reka rasoni rega n'ejo bundi narababonye cyangwa ubuzi ko ibintu ukora ntabireba wako wahindutse ibintu bivasi manade ntabwo sinkeneye ibintu byinshi hagati yanjye yawe n'uriya mukobwa bebe njye nsigaye namukunda ariko samburage ntabwo nanakubesha usigaye mukunda cyane nsigaye mukunda kuva ryari usigaye mukunda njye ko atari icyo cyatumye mbahuza si icyo cyatumye mbahuza ndakwiyamye sinshaka no gukomeza kumva umubano uri hagati yawe bebe reka rero nkubwire si byo reka nkubwire urumva reka mbikubwire ugende mbigusubirire mbwira iki banza ntega amatwi se ntega amatwi ufite iki cyo kumbwira wanteze amatwi se nakubwira urandusha uburakari kubera iki
none ndanamukunda none urabikora hiki ntabwo mbishaka ntabwo ari cyo cyatumye mbaho none siko nisanze mukunda se waretse kumbabaza ko ntabikeneye urabizi ndagukunda please mbabarira nyumve uramukobwa ibyawe nawe mubihagarike ubu mana yanjye kosa nakoze mu buzima ari amasaha basi nzemere ari amasaha uzanyice hejuru buraya bwawe uramukobwa nta kindi kimubuza n'uburaya kubera icyo ushaka kumbabaza bingana gutya reka nkubwire sibyo none sikiye mukunda emera none zabatunga muri babiri kuko ntabwo niteguye ntabwo ndashaka ubwo uzagenda rero uzagenda nzagende none se mbibikore rero namubwire wazagenda kuneza no kunaba agomba kuba mu buzima bwanjye nawe yaradusanganye azanadusigana kandi niba no guhangana ushaka niba ushaka ko hazamo guhangana hagati yanjye nawe cyangwa hagati yanjye nawe ikintu cyose nakora kugira ngo mubone umuri wanjye urabizi yaradusanganye urabizi ko neza yamvira mu buzima akagenda yabuvamo nabi cyane ibyo uri gutekereza ntabwo njye sharing ibintu byanjye witonde n'ibintu uvuga nawe ntabwo yamagara imbere nabimbye uriya mukobwa ari inshuti yanjye ndabikoze mwizeye ntabwo nari nzi ko muzahora ibintu bingana gutya jean narabonye ngira ngo ndarota ahubwo reka nkubwire sheri wanjye urabizi sibyo ibyo uri kuba yava mu buzima bwanjye ahubwo wowe ushobora kuba wamvira mu buzima bwanjye iki yagukoreye se kirenze ku buryo wumva ngomba kuva mu buzima hari ibyo yankoreye nyine byatumye numva byatuma numva ko ugiye njye ntabwo nanababara ntabwo njya nemera guhombagira ubwo noneho tuzabireba sibyo ushaka kumubura se burundu ahubwo urumva ushaka kumubura burundu ni ukuri kumara noneho biki ko nkuzi ko imico mibi yawe usigaye ugira ndavuga ukambwira nawe usigaye unca amazi kubera uriya mukobwa noneho kuri we ubu nanakwicara sibyo nkanapfukama nkakora buri kimwe cyose bishoboka nanjye rero kubera wowe nuzakora n'amaraso nayamena kubera wowe bebe ngiye mbabarira reke gukomeza kumbabaza muri ubu buzima niwe muntu wenyine nampaga ibyishimo mbabarira rero reke kunyinjiriza ibyishimo njye ntabwo mbishaka mbabarira ndakwinginze nagira ngo ndamaraga muto yawanagera nagira ngo ndebe urukundo rwawe nkunda aho rugera nawe rugarukira bebe humura sibyo wanyinisha gase amagambo yose wari kumbwira wari uri kunyinisha bebe ntabwo bizongera ibyabaye byarabaye ndagusezeranya ntabwo bintu bizongera mu buzima sibyo kuko ndagukunda cyane uranabizi ntabwo nongera kukubabaza I love you. I'm so in love with you. With every beat of my heart, you're all I need. I'll cherish and adore you. Baby! Cow. Where's the good in college? Baby! Ite bya mko? Nase bite. Kumba namba isumira nje beze bite? Kuba ryari uyiti yawe. Ndo bini biki? Siye kibazo mutwa. Wese aho. Kwamba isumira nje vipi za? Warayiguze. Bintu kuba ufite amakuru. Wishoza kwa nigukuremo Sheri nimba warayiguze ngo njye ubifite. Uretse n'umugabo ari ahubwo nsohokera mu cyumba cyanjye. Yego. Icyumba cyande? Cyane. Kuba ryari umugabo muri rugo. Uryo uvuga ko icyumba cyakabona. Ariko uzi kubanza kuko ndahanasanye ibintu byarahindutse ntabizi. Isume yanjye, mashini y'umugabo wanjye, ndabona wisanzuye cyane iki cyabaye. Ko mbona banza waribagiwe uriwe. Natumye ubuzima bwe bworo. Numva nakoze ibyo utabashije gukora. Umubyeyi bwa kabiri se kugira ngo ubuzima bwe bworohe. Umva Sheri, kuba uri aho witwa girlfriend utashobora gufasha ubuzima bwe urumva. Wagiye kumbwira ngo mfashe ubona njyewe twumvikana ko ari akazi ugomba guhembwa. Komera uko ufite boyfriend wawe vipi za wundi.
ariko nawe ni umuhungu kandi ni mwiza. Mwasezeranye he? Indi ubizi muri famiye ye? Umuhungu iwabo baranzi, iwacu baramuzi. Kuba bakuzi se uraho wasamye ntacyo washobora urumva. Ibyo bimaze iki? Byo bintu banze bise reka rero umupira ko hamwe yafite gucyocyorana nawe. Niba waraje kwishinza hari muri urugo, njyewe twumvikanye ko ari akazujemo. Naraguhembye amezi 2 ya mbere. Naraguhembye. Akazi kawe wakibagiye gute? Tuzanira mu kazi. Uziko ngo umutindi umuvurije ejo akari gutunurira. Bamubwira ibintu n'ubukina byo ntabwo bizi. Njye hari ibintu muzabanye ntarekura. Biba bigoranye ngiye kujya ndikora ikintu cyane nkunda kandi nkeneye. Rero ibintu uri kwigira mu isume yanjye ahubwo se nakuntu nkuriramo isume. Mbasheri. Iyo uzana izawe. Iki ntabwo ari isume yawe. Sibyo ni iguni yanjye testi. Ana yanjye. Ni ya testi ntabwo ari yawe. Isuri seriye man. Ahubwo ntabwo yakubwiye ko asigaye ankunda. Uri seriye? Erega ndi namwiza ngiye ntabwo abikubwiye. Cyakoza uranyemeje. Ndabyibushye nkuye neza. So wambwira ntabwo abikubwiye ko mva rero muganiriza. Ibyo bintu byose nta kimwe bimbwiye. Uko uteye uko usa ntabwo bindeba. Ahubwo ngiye icyo nshaka kumenya. Uri hano uhakora iki? Ndi hano nk'umugore. Wiwe se? Hano nk'umugore. Mwasezeranye se? Nimba turana ku gitanda kimwe hari ikindi tumva. God. Reka nkubwire. Ntabwo nkeneye gukomeza gutongana nawe ubu niwe nkeneye. Urumva? We hano nta nagunda twari dufitanye. Ndabona wigize nyir'urugo, ndabona ntazi wisanzuye. Nisanzuye sheri mbwira ntakiriza iki hari amazi, hari amata, hari fanta, mbwira nagutekere birahari. Ibyo nanjye nabyiye kuko aho biba ndahazi. Nta mpamvu zo kuza kunera isese mumbwira ubusa. Hejuru iminsi ako siko abakobwa cyakoze ntabwo nari nzi ko ari uko nguko uteye. Iminsi ngahe tumaranye n'umugabo wanjye uramukunze urasheze uratunaye ngombe njyaho Nadia yarari. Naje kuvamo gukunda rero. Yego uramukunda se? Ahubwo mbere yuko uzabyuza ujye ubanza uteguze cyangwa uteguze sheri sibyo? Ntabwo reka wenda nizere ko ndi kurota. Se nawe uri kumbwira gutyo? Ngiyewe tese nuko nkubwiye. Ujye ubanza uteguze cyangwa uhamagare sheri. Mu rugo rwanjye? Gutanga amategeko mu rugo rwanjye. Erega n'ubundi ntabwo muri mukwiranye. Wanza yubizi. Ahubwo icyo nagusaba nzokera mu rugo. Uri seriye? Ubundi we nzokera mu rugo ndatuma ndakara. Ibyo birimo? Uburakaye se njye nakora iki? Sheri nzokera mu rugo. Urugo rwawe se ninde ubizi? Ndatuma stress ziwe. Ubundi we nta n'ikintu mfite cyo kuvugana nawe. Ndatuma stress ziwe. Abari bamamagara. Muhamagara. Ubivuga ariko wakuye tujijanja ku makaro yanjye utanayanduza. Sohoka. Ese ubundi turaduha ngo twari kudusize. Umva niba babaye ugenda ujye kubyisohorera. Okay. Kandi aya magambo mbwiye igihe kimwe nzagusubirira. Ntabwo nteye ubwoba sheri. Urandebera. Ntabwo yantera. Sheri, making sure ko bya mugenda binteguriye. Ubu none nangiye kujyayo. Bufasha. Sawa. Shushu, akuse mwana. Irambo neza. Baransetsaga ngo bari abamodo nongeye nabikundaga kubi twageraga muri festival nabikundaga we nari narasaze uribuka mbuwanyuma narabikubwiye ukuri kw'Imana narabikubwiye ko uzaba uwanyuma pe kuko ibintu bari basigaye bagutereta muri iriya minsi hano ari ndi umuswa baratangiye gutereta se byari kubuzwa n'iki
ari umuswa mwana. ubundi wowe kandi n'ubundi nabona ufite imico itari myiza na kiriya gihembwe ntabwo ari kubera kuba wanyuma inzu rero telefone y'abana nayibereka nzanye kuzana nta kibazo. hariya mu cyumba iruhande rw'igitanda ucunganwe n'uwo muceri udashirira. ntabwo uri bushirire ndawureba ko ntayo mbona. komeza urebe uwo munsi iruhande rw'igitanda sha ntayo mbona pe. shaka sha nayibuze. reba hirya y'igitanda sho nayibuze. reba aho hepfo y'igitanda niba wayibuze reka nze nyirebere Shu! Mbasa. Debbie